Ati buriya bibaye ari ugukunda. Ora nimpende mama ya. Ikiruta byose nakwikundira mama aho gukunda ninja. Kama kupenda. Ese bibaye ari ugukundwa. Nitajipenda peke yangu. Nyine nakwikunda tunanje nkikunda nashike n'undu nkunda. Ikibazo naye narafatwe muri ubu busazi ndaho nasabye. Yekereza ko ndi intare kumbi ndi nk'imparaje mu ishyamba cyangwa saga simba agahene ko mu ishyamba. Uru rukundo rwari rwaramubajije. Aho kugira ngo nkomeze nihigira ibiceri nari narakoze ubwanjye mu rukundo. Ariko kuva natangira gutereta pesa mba magambo. Akaya urukundo rwari rwaransaje. Aho kugira ngo mbone nyine financial transaction ibiceri bingeraho. Ariko kuva natangira gutereta ibiceri noneho ndasa neza ndi bogare. Ubu ndi kwirira ubuzima life. Noneho njye mba ndi kumwe n'abahungu banje muri karitsiye. Account ibiri gusona ndetse n'akabiri kameze neza. Ese we ntabwo ubibona cyangwa atukiza twirire show dududu bana babatamo. Ati ubuzima buroroshye kandi ni bwiza ni butoya. Ese niki cyatuma muri njye mbabara njye ubwanjye? Wina twihoreza umuhugo nyine dusuke mako ku nangira mbatamo double life.